UCI, UCI ku isi, UCI, UCI muri Afurika, UCI, UCI mu Rwanda, amagare iwacu ni ishema ry'Abanyarwanda. Mbe Banyarwanda mwe, mubyumva mute kugirirwa icyizere nk'iki twagiriwe? Ubumwe bwacu nizo mbaraga zacu, guhesha agaciro byo birahebuje. UCI, UCI ku isi, UCI, UCI muri Afurika, UCI, UCI mu Rwanda, amagare iwacu ishema ry'Abanyarwanda. Tukwifurije umwaka mushya muhire, umwaka wa 2026. Tuguhaye ikaze ku Idembe TV, wowe ufunguye iyi videwo. Muri kumwe na Nsabimana Amuri, kandi nawe turi kumwe tuguhaye ikaze ku Idembe TV. Murakoze cyane. Umwaka w'2025 ni umwaka wakubereye mwiza, ni umwaka wakozemo indirimbo igakundwa n'abantu bose, indirimbo mwise UCI. Yes, UCI. Mbere byose nitwa Nyiragasuka Vestina, kuko mwari mubivuze, uriya mwaka jeje. UCI ni indirimbo twakoze. Uzongera ungabire, wangabiye inka y'ineza mwituri. Kagame, Arayiragira ari we cyane. Beta Musengamana. Rero twayikoze ku bw'ibyishimo n'umunezero twari tubonye bitangaje, bitari byarigeze bigera mu Rwanda. Ni igitangaza ku isi hose. Niyo mpamvu natwe twabaye imbarutso yo kuvuga, byabaye imbarutso yo kuvuga ngo reka dukore indirimbo. Ubwo rero yazanye igitekerezo, nanjye ndamwunganira, indirimbo turayikora, UCI barayikunda. Yenda reka mbaririmbire gakeya. UCI, UCI ku isi, UCI, UCI muri Afurika, UCI, UCI mu Rwanda, amagare iwacu ni ishema ry'Abanyarwanda. Mbe Banyarwanda mwe, mubyumva mute kugirirwa icyizere nk'iki twagiriwe? Ubumwe bwacu nizo mbaraga zacu, guhesha agaciro byo birahebuje. UCI, UCI ku isi, UCI, UCI muri Afurika, UCI, UCI mu Rwanda, amagare iwacu ishema ry'Abanyarwanda. Ngayo nguko, twarimbaga ishema ry'Abanyarwanda, umunezero udasanzwe. Murakoze cyane. Iyi ndirimbo ni indirimbo nziza cyane, abantu barayikunze, kandi nawe tugenda tukubona mu biganiro hirya no hino, ndetse tukababona mu bitaramo, tukababona mu bukwe, tukababona mu birori runaka. Ese umuntu agushatse ngo mube mwakorana, yakubona hehe, yakubona gute? Ah, murakoze cyane. Aho kumbona ni henshi, ni henshi cyane. Nkorera mu bukwe, ndakora, nkasura abageni, nkabaririmbira, nkabataramira mu bihozo n'ibisingizo, mu ntaramira ahandi hose hataramirwa, aho abantu bose bateraniye. Haba umuntu afite ikirori mu rugo akantumira, ndaza nkamutaramira, nkamuhizi akizihirwa, nkamunezeza rwose. N'ahandi hose hagiye hatandukanye. Rero aho wambonera, nimero zanjye za telefone nazibabwira, ni 0780067842. Ahandi Kuri Facebook urayikoresha? Ndayikoresha ariko ntabwo ari cyane. Muri iyi minsi ndimo ndashaka kuyikongera nyine, nkashyiramo imbaraga, nkongera nkayikoresha, kuko nari narayibaye nk'uyipfundikiyeho gatoya. Ariko YouTube ndayikoresha, izina ni Nyiragasigwa Festina, hanyuma ukareba ibihangano byanjye. N'ubu mfiteho indirimbo zigeze nko muri eshanu. Ntabwo ari YouTube irazamuka, ariko Uwiteka aracyari kubicira inzira kugira ngo arebe ko byagenda byegera hejuru, ariko ari nako abishyiramo umugisha rero. Ibyo navuga byo gutarama byo bwakwira bugacya, kubera ko ndabikora cyane, aho ariho hose ndabikora. Ubwo rero ndumva nta kindi narenzaho, ahubwo mwanyarukira kuri YouTube mukirebera uburyo ntarama. YouTube yawe wayitwibutsa? Nyiragasigwa Vestina. Ese nk'iyo umuntu agutumiye ngo uze mucurangire, ukoresha live cyangwa ni n'ubundi buryo? Iyi ni live ndayikoresha gitari, piyano. Ikindi ushobora kumpamagara ufite ibyuma byuzuye, nkaza nkagutaramira. Ufite abacuranzi, usanzwe ufite band, nabwo naza nkabikora tukatarama, nta kibazo. Mu buryo bwose nabataramira, nta kibazo. Reka dusabe abakunzi b'Idembe TV kuba banyarukira kuri channel yawe Nyiragasigwa Vestine, bajyeho bakore subscribe. Kandi n'umuntu uzakenera ko mwakorana, nomero turayishyiramo hano, turayishyira muri iyi video murayibona, ndetse no muri description y'ikino kiganiro muraza kwibona. Turabashimiye, mugire umunsi mwiza. Natwe turabashimiye kandi Imana ibahe umugisha. Tuzanezezwa n'uko tubonye mudutera inkingi mu bitugu, muduha amaboko, mudushyigikira, dushyigikira umuco nyarwanda, cyane ko ari byo bintu mbamo, ari byo bintu nkora. Nkaba ndi umuririmbyi, nkaba ndi umwanditsi. Ntabwo ndi umuririmbyi gusa, ahubwo ndi umwanditsi, ndi umuhanzi wabitangiye kuva kera. Ariko Imana ibirimo, niko navuga. Imana ibirimo, kuko hari impamvu iba yenda bitari byagenda neza, ariko Imana ibirimo. Nanjye ndabadutse kugira ngo mushyiremo imbaraga, hanyuma dukomeze twimakaze umuco wacu, dukomeze dutarame, dukomeze twimakaze ubunyarwanda n'ubumuntu n'ubunyarwanda. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Murakoze, murakoze cyane.